abanza no hehe kubera iki iza kuri 25 zikora ikaza tariki 31 z'ukwa mbere none ya 2019 ntabwo twari cyangwa twariye ya 2018 ntabwo twari hagati ya minsi mikuru ibiri Noheri n'ubunani ni iki kibanza habanza kanyama none uko museka Yese reka tubasuze tubifuriza gukomeza kugira ibihe byiza kugira iminsi mikuru myiza y'abantu heri ndetse n'ubunane. Ahantu turi ni Musanze kano gace baraza kumbwira ko kitwa Mukanyandaga. Murya gatandatu. Hitwa? Murya gatandatu mubereshe. Mubereshe murya gatandatu. Alright. Hanyuma tugiye kuganira n'abantu baho bagiye batandukanye kuva na kera hajya haraho iminsi mikuru itandukanye, Pasika, ubunane, noheri. Ariko hari ikintu kimwe abantu bajya bitiranya. Ese wowe ukurikiye Target TV ari noheri n'ubunane niki kibanza reka tubaze abantu b'Imusanze twumve reka duhere kuri wowe ari noheri n'ubunane niki kibanza ikibanza ni noheri kubera iki nibanziriza umwaka mushya aha reka tubaze n'iyunguye ugira hino nawe tukubaze tubwire hagati y'ubunane na noheri n'uwo munsi mukuru wa n'ubunane kuko ubunane nibwo butangira umwaka noheri kaza kuba muri uwo mwaka tu none se ubu ngubu ubunane bwa 2019 si wahuriye hanyuma se noheri ya 2019 yarayiriye niyo tugiye kurya ubundi se bona niba ryari iba kuzihe tariki iba tariki ya mbere z'ukwa mbere umwaka runaka tu umwe urangiye yatangiye ubundi urumva ko bonane hari wakubwira ko ishobora kuba hagati muri iyo myaka yombi oya nibanza nibyo nibanza wakubwira se ko yabanza noheri ntabwo nabyemera hanyuma undi uri tayari ninde nawe ugira hino peti utubwire reka twegere abangaba nawe utubwire umeze neza witwa nde Kasumayiri Sumayiri ari hagati y'ubunane na noheri ni iki kibanza abanza ubunane kuko ari bwo butangiza umwaka hanyuma ejo hazaba ejo hazaba ari noheri yo ku itariki 25 z'ukwa 12 uyu mwaka mu mwaka wa 2019 hanyuma se bonane yabaye ari yo muntu mwaka yaba izaba se ari wa y'ubusizi yabaye nayo yabaye na 19 itangiza umwaka ubu ni noheri igiye ni noheri igiye guheruka umwaka habanza bonane aha peti tubwira nawe yitwa niyo mungeri mutwi niyo mungeri aha hagati y'ubunane na noheri habanza cyane umuntu wambwiye ngo habanza noheri karabimbwiye numva nibyo ngewe siko ndi umusilamu ariko iyo minsi mikuru yo murayizi hagati kubaze umva nyine umusilamu agomba kumenya ibye n'abandi bakamenya ibyabo ese ubu ntabwo uzi ko ku itariki 25 za buri mwaka 25 z'ukwa 12 hajya haba ikintu cyitwa noho aba nabyo se oya nanjye numvisha arimo kubivuga se ubu nta mashuti yawe mwigana uzajya ejo gusura akagwa kuri noho nambizi agutumeze ntiwajya wenda n'umwe kone miranda bazi ubu ngubu se bamaye akabenzi uzi ubwenge akabenzi mwaka barakamutwara iki se barakambukije kwa muganga arasa ugiye kurya inyama banditseho izina ry'ubwoko cyangwa akabenzi cyangwa ngo ni izina nize ubundi ingurube se kuba uyizi iba ari umwe ntabwo niba uyizi wowe uyirya oya oke katubaze undi muntu aha katubaze ugira hino wowe ufite amandazi ugira hino ari hagati ajya witwa nde hari hagati ya noheri n'ubunane habanza iki hari umuntu wambaye karibona abanza noheri abanza noheri kubera iki abanza noheri kubera iki abanza noheri ni uko noheri iba kuri 25 hanyuma bonane ikaba ku ya mbere none se babahera kuri 25 bajya kuri rimwe nyine kubera ko rimwe iba itangiranye n'umwaka none se ikiba ku itariki ya mbere oke ngo inani uri kuvuga ngo yabyishe egera hino wowe ni gute uvuga ko abanza bonane
ukari itangira umwaka gutese niba tariki ya mbere z'ukwa mbere none so bikizarejo niki kizaba noheli bona nizaba ryari zaba tariki ya mbere z'ukwa z'ukwa mbere none ubwo uyu mwaka ariko tujya kutangira habaye bonani habaye bonani nituna urangiza zaba bonani ese bonani ziba rebyiri mu mwaka umwe oya abimwe abisobanure amatangira umwaka tubwire ngo bonane iba ku itariki zinizi amasaha ya naya mu mwaka uyu n'uyu indi kongera kuba kuri izi tariki bonane ba tariki ya mbere kwa mbere na erika ba tariki 25 z'ukwa 12 asiyo niyo mpamvu garagaza ko bonane ari iba kuko ari itangira umwaka Okay, gira nawe utubwire. Gira nawe utubwire. Okay, gira nawe utubwire ya kamusaza. Eh, mura nifuriza abantu mwaka mushya muhire. Umeze neza? Eh, nate witwa nde? Eh, tane yitabu. Ukora kai kazi? Ye ndu mukarana. Mukarana. Eh. Urimo urashaka amafaranga y'imisi mikuru? Tayari. Yari cyo ko nje ntabigendera mu cyane kugira ndu umusilamu. Eh. Uko iyo misi mikuru abizi ko igiba? Eh, ndabizi. Okay. Noneho assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kandi twa twaje nenze. Hanyuma se? Turimo turaganira ku bintu bya Noheli n'ubunani. Ubundi ni iki kibanza? Hari wavuze ngo abanza Noheli abitubwiye twumva nibyo. Wowe urabona abanza? Nge bitewe niwe nerangiye ndabona habanza. Bonani. Kubera iki? Kubera yuko. Bonani, Noheli bitewe n'imyemerere ya Gikristo. Eh ariko twe tuzi ko habana babona eh emera Kristo gutese bona mama muse ko bakagira bona ni verseri ya Yesu eh bona kugizi zari ah ah okay tubwire nawe mushiki wacu witwa nde ukariye nsubira hafi aha meze neza meze neza ana rimwe gash abwa kanzu se ko kuri Noheli cyangwa bona eh aya na karibu ari umuntu wo tubwiye ngo hajya habanza ngo Noheli bona ni kaza urabyumva ute muri bona ni wabikira mu kwa mbere itangira umwaka none se wowe ukivuka ni kitatangiye ugiye yavukiye hatangiye iki atangiye ubunani atangiye ubunani avutse mu kwa kangahe ibyo nako nari namenya neza havuze itariki wavukiye ndayizi ariko nyine tuzi ko ubunani bw'umwanzi Ane se bahavutse nk'umwana sibyo akavuga ku itariki 20 25 ubwo nizi kwa 12 Noheli gahitiba bona ni kazabo ni mwaka ubwo yajya avuga ko haranze iki yavuga ko nyine ubundi ni bisanzwe ubunani bwo bumanzi kuko ngo utangira umwaka rero Noheli gasoza umwaka nawe tubwire ndumva uvuga ngo nibyo witwa Nsengiyumva Emmanuel hanyuma harya hano ngo ni he mubereshe niba utuye se oya ntiyo aho bita kungajya kano tuntu ucuruza se dusagise dusagise iri henze ubura igura angahe igura 400 wambare kuvamo se aho ngaho nuko Noheli nagaragaza bameze neza hagati se yino minsi mikuru yombi Noheli n'ubunani ubundi habanza iki Noheli n'ubunani habanza ubunani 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 buba mu kwa mbere tariki ya mbere kubera rero aribwo butangiza umwaka niyo mpamvu tuvuga ngo ni ubwa mbere ariko butangiza umwaka harangiye undi harangiye ariko nibwo butangiza umwaka kandi se buvutse ku itariki 25 Noheli gahita itangira bora nikazaza undi mwaka urumva haba harangiye haba harabanje Noheli ariko twewe utunyejana turimo urikumva kuko tutabaze ati iminsi iza gutya na gutya kumva oya urikumva uzi ko tuvuga ati nk'insanganyamatsiko yagenze gutya ikagenda gutya siko dore ko tuba tubibara ngo byagenze gutya ese reka nkubaze bonane ya 2019 hajya twahiriye bonane ya 2019 ntabwo twahiriye cyangwa twahiriye ya 2018 ntabwo twayita ariko Noheli ya 2019 turebere ya 2019 twarayiriye none se ubundi bona twayiriye ku itariki ya mbere none se ubu turimo turishimira kurangiza umwaka cyangwa gutangira umwaka ubu tugushimira
tuzawutangiza tunawurangiza. Umwana nawe witwa nde? Witwa Ntabanganye Mana Eriya. Aha. Nkomoka mu Kinigi. Eriya Karame. Ari ukora iki? Ndi mu maso. Nakire maso ndi umufundi. Tubwire rero ukuntu hagati y'iminsi mikuru uhorane na Noheli. Ni iki kibanza mbere y'ikindi? Ikibanza ni Noheli. Kubera iki? Impamvu Noheli ari ibanza ni uko ariyo iza iri gusoza umwaka. Noneho nyuma yaho tugatangira umwaka dutangije n'ubunane ariyo aribwo bunane dutangira. Ese ubu turimo turishimira kurangiza umwaka tukawusoza na Noheli? Turawusozanya na Noheli tutangira umwaka tutangije n'ubunane. Wowe niko ubyumva? Reka twumve ni munani. Tubwire witwa nde? Njyewe nitwa Tuyisenge Isaac. Isaac we Karame, harya ubu hagati y'ubunane na Noheli habanza iki? Njyewe uko mbibona habanza ubunane, kuko ubu ubunane butangira ku itariki ya mbere z'umwaka tugezemo. Noheli ikaba mu matariki 25 z'ukwa 12 ariko by'uwo mwaka twatangiye kubona. None se ubunane abantu baba bishimira ko batangiye umwaka cyangwa bawurangije? Nyine ugiye mu rusengero ugatanga icyacumi, niba ujya usenga simbizi, uba uri kwishimira ko umwaka utangiye cyangwa urangiye? Nyine mba ndi kwishima kuko niyongereyeho umwaka mu myaka nari maze. Ariko urangije? Mbese mba niyongereye, niyongera utangije. Aho mwira ubunane abantu baba bishimira ko umwaka urangiye cyangwa utangiye? Baba bishimira ko umwaka iyo urangiye ubu babaye, ariko ubu kwishimira ko nyine utangije umwaka. Ufite ikibazo cyanjye, baba bishimira ko utangiye cyangwa urangiye? Baba bishimira kuko umwaka utangiye. Noneho uyu nguyu wa 2019 ibyantu ubwo yihebe ukibyibuka ahubwo ukibyitayeho, kuko ubu ufashe undi mwaka imbere akaba ari utegereje n'ibyiza cyangwa se ibibi. Muri make habanza Noheli niko tubwiye. Oya, habanza ubunani ku mwaka. Kadusoreze kuri uyu nguyu uragiye egera nyine twibwire witwa nde? Nitwa Noheli. Wowe ndumva witiranwa na Noheli. Sawa, gutse ku itariki 25? Gutse ku itariki 23. Sawa, ku isomero rero kandi abantu bose bitwa ba Noheli cyangwa ba Noheli tuzi ko baba baravutse kuri Noheli? Nyine ibyo ntabwo ari njye nabimenya, wabibaza ababinyuze. Kuko njye narisa ntabwo niyise. Barakwise. Hanyuma se ubwo rero witwa Noheli ugiye kutubwira ko habanza Noheli? Oya, habanza ubunane. Ubunane kuko nk'ubu ubunane bwarabaye, ubu dukurikijeho Noheli. Ubwo rero tujya gutangira na wundi ndi umwaka w'ubunane. Tujya gutangira undi mwaka w'ubunane, ni ukuvuga ngo ubunane ntiturabugira ariko Noheli tugiye kwigeraho. Ubunane twabugezeho, ubu ni Noheli turi kwishi, nyine ni Noheli igezweho. Ese wowe kwavuzwe itariki 26 habura iminsi ibiri ngo Noheli ibe, ubwo kuri wowe habanje iki? Habanje ubunane. Gute se? None ubunane Noheli iwanyu mwarayitarutse? Oya, ntabwo twayitarutse, ahubwo ni ukuvuga ngo ubunane nibwo mbese naravutse. Wowe watubwiye ko wavuzwe itariki 26 z'ukwa 12 habura iminsi ibiri gusa ngo Noheli ibe, habura iminsi ingahe ngo ni hafi 7 ngo ubunane bube? None se ubwo urumva ari iki cyabanje? Habanje ubunane. Habanje Noheli. Kugira ngo ubunane bube. Tubwire witwa nde? Nitwa Nikuze Meranse. Meranse. Hanyuma se ukora iki? Njyewe akazi kose kabonetse ndagakora. Akazi kose kabonetse urakora? Ubu se uvuye gukora iki none? Kubona urimo urarya akagori? Mba gusangira akantu n'umuceri wanjye, nta birenze ubu Noheli twatangiye. Noheli mwayitangiye? Ariko ubunane ntiturabugera? Twatangiye Noheli, twatangiye. Ese ari hagati ya Noheli n'ubunane habanza iki? Habanza iki? Habanza kunezerwa no mu mahoro. Habanza kunezerwa? Hagati y'iyo minsi mikuru ibiri, Noheli n'ubunane, ni iki kibanza?
habanza kanyama none ko museka kanyama nyine bazirya kuri meri cyangwa kuri bonani akenshi bazirya kuri bonani abanza bonani none none hari byose bivanze byose bitangira rimwe okay yes agati hano n'ubu nani abanza kimota abanza noheri kubera iki kubera ko noheri iba ku tariki 20 neshanu hanyuma bonane ikaba tariki ya mbere none se ari tariki ya mbere kwa mbere ni tariki 25 z'ukwa 12 ni iki kiza mbere habanza noheri kubera noheri iza kuri 25 z'ukwa 12 bonane bonane kaza tariki 31 z'ukwa mbere ya mbere y'ukwa mbere none se ubwo ari tariki ya mbere niko y'ukwa mbere na 25 z'ukwa 12 ubwo wabanza iki ubanza noheri urakoze cyane